urasanira urugamba rw'iterambere ugaserebura wageze ku ntsinzi. Muri iki kiganiro tugiye kukugezaho urutonde rw'abakobwa buri kiganiro cyose bakoze bagiye babazwa ku bijyanye no gushaka abagabo, dore ko ari abakobwa beza bigaragara kandi bifashe ku rwego abagabo benshi batabasha kwigezaho. Turagenda kandi tukugezaho ibisubizo buri umwe agenda atanga cyangwa se icyo agenda bivugaho. Nzashaka imbwigiza yirwe yihuma mu nzu nta n'amafaranga ifite turye tubwire. Rongera ahungu bisimbwa. Imwe se ngo baravuze ngo ni nyana zimbwa. Tudatinze mu magambo, reka duhere kuri Gateka Esther. Uwo nguwo mwumvaga mu majwi arimo yitaka abagabo bamwe na bamwe ari imbwa ngo zimoka huhu. Gateka Esther uzwi nka DJ Brian, azwi cyane mu bijyanye no kuvanga imiziki, cyane cyane ko afite ukuntu afata abasore bamwe na bamwe akabita utubwa. Gateka Esther cyangwa se DJ Brian ufite umwana mukuru uri mu kigero kigera mu myaka 12 ariko akaba nta mugabo, yewe akunda guseka cyane umuntu wese waba musabye gushaka umugabo cyangwa se ku bintu byerekeranye n'umusheri cyangwa se fiancé. Iwe agira ati icyambere ni kashi, wenda yanaza akazisanga nabwo kandi abaye ahari. DJ Brian wavugiye mu gihugu cya Kenya aza gukurira mu Rwanda. Abantu benshi bigeze kwifata bakajya bamushinza ko ngo yaba ari umutinganyi kubera kutagira ahantu ahuriye n'abasore by'ubushuti cyangwa se wenda byo kuba yatinda ku bintu byo gushaka umugabo. Nyuma nibwo yaje kubihakana agira ati sindi umutinganyi. Sindi mbivugiza hanga inshuro renga miliyoni. DJ Brian sindi umutinganyisha, nago ngende umutinganyi. Kuki muba ko n'umutinganyi izi mbwa zirirwa ziruka nka zimbura bukoro zirongora buri munsi zidafite ikintu iza nkayitekera umureti ikarye kuyisaba ngo ndongora. Kuki muba ko agenda umutinganya ariko? DJ Brian wakomeje kuvuga ko nta cyiza abona mu bagabo, akenshi na kenshi iyo wifashuka mubaza ko wenda yaba afite sheri afite uburyo bigusubizamo mu buryo bwo gutebya cyangwa se wenda bufite izindi mvugo zijimije. Fite sheri arankunda ni muyija rasa neza ni imbwa ariko nta mafaranga afite ariko ni mwiza. Ngayo nguko ibya DJ Brian. Reka tugere kuri Isimbi Alliance cyangwa se Aliakor, wavutse ku itariki 9 z'ukwa 9 1995. Imyaka afite namwe murayumva. Afite abana babiri yabyaranye na Gakumba Jean Bosco, ubu nta mugabo wabana. Ni umudamu w'umuherwe ufite amazu menshi kandi ahenze. Yigeze kuvuga ko yanateye inkunga ikipe ya Rayon Sport hakayiha akayabo k'amafaranga. Yavuzweho ko kandi ari we washinze cyangwa se akanahagararira itsinda rya Kigali Babes. Numwe mu bagore beza bigaragarira ijisho yiteje imbere, ni umushoramari cyane ko aherutse kuzuza inzu y'amafaranga akabakaba miliyoni 50. Iby'umugabo nawe mutegereze, cyane ko niba ari urubyaro ararufite kandi arwibitseho. Ngaho rero ibindi muzajya mubikurikirana gahoro gahoro nk'uko abyivugira. Uyu tugezeho ni umunyamakuru akaba n'umunyamideli yitwa Uwase Bianca, muramuzi ku isibo we na MC Buryohe kubera ukuntu basusurutsaga imbaga nyamwinshi, cyane cyane ko bamenyekaniye mu kiganiro cyitwa Takeover. Birazwi ko aherutse gusezera kandi agasimburwa n'uwo bita Muyango Claudine, ngira ngo nawe muramuzi, n'umwe wabyaranye na Kimenyi Yves. Nawe ingingo yo kugira umukunzi cyangwa se gushaka umugabo ni ingingo abadashaka kuvugaho byinshi, akivugira ko iby'umukunzi atari ngombwa, ko ahubwo ashishikajwe no kwagura business ze, dore ko afite n'inzu imurika ikanagurisha imideri. Reka tunyarukire kuri Uwase Sonia cyangwa se Hilton Sonia kuba muzi ku mbuga nkoranyambaga. Uyu akaba mukuru wa Ukeza Pamela, umugore wa Debeni. Uyu mukobwa azwiho gutembera mu bihugu bya kure kandi bikomeye nko mu bihugu by'Abarabu. Nawe ntacyo avuga ku bijyanye n'umukunzi cyangwa se ku kuba yashaka umugabo. Nawe ari mu bakobwa beza kandi bifite, yewe ni na mukuru byo kuba yarushinga, ariko ntabashaka kuwuganisha ku kintu cyitwa umugabo. Tugeze kuri Kate Bashabe wavutse ku itariki 9 z'ukwa 9 1990. Afite imyaka 33, nta mugabo nta n'umukunzi afite. Ni umukobwa mwiza nawe bigaragarira amaso nk'uko abenshi bagenda babigarukaho. Wigeze kuba nyampinga wa MTN mu mwaka wa 2010 naho 2012 nabwo abanyampinga wa Nyarugenge. Ni umunyamideli, ni rwiyemezamirimo. Uyu mukobwa akaba akunze gukorera hanze y'u Rwanda. Tubibutse ko afite iduka mu Bwongereza no mu Bufaransa ryitwa Kabash Brand. Uyu mukobwa yagihakana iby'urukundo ku basore bagiye bamubonana nabo, akagenda avuga ko ari bisanzwe nk'uko nawe wasohokana na mugenzi wawe cyangwa se n'inshuti yawe mu buryo busanzwe. Ati iby'umugabo ntacyo mbibabwiyeho, mugumye mutegereze.
Reka tunyarukire kuri Mutesi Jolly uherutse kuvuga ijambo rigakongeza ikibazo cy'umuriro kubera ukuntu yavuze ko abagabo batabashije guhagarara mu nshingano zabo baba ari inyana z'imbwa. Umukobwa utajya urya indimi iyo abajijwe. Umukobwa ukunze kuvuganira abagore. Uyu wigeze kuba nyampinga w'u Rwanda nawe nta by'umugabo waza umubaza cyangwa se bimwe bya fiancé. Akomeje kugaruka ku none nyinshi z'abakobwa batagira icyo bavuga ku gushaka abagabo cyangwa se kukuba bagira ba fiancé. Naho kujya gushingira ngo umuntu ngo nashake ngo nibwo aba responsible. No, we have very many useless people bafata ahubwo bakangiza umwanya abantu bagashakana n'abantu bakababera inyana z'imbwa niko navuga. Ngayo nguko Mutesi Jolly ati ushobora gushaka umuntu akakwangiriza umwanya akakubera inyana y'imbwa. Ntabwo wenda imyaka yabo ikabije cyane kurusha iyawe wowe ukurikiranye iki kiganiro, ahubwo twababwira ko biterwa nuko bo wenda ari ibyamamare kandi inkuru zabo zikaba zihora mu itangazamakuru. Ashobora kuba angana nawe wenda waravutse mu 1990 mbere yaho cyangwa se wenda na nyuma yaho ibye bikavugwa cyane kurusha wowe kubera ko wenda ibyawe bitakunda kujya ku karubanda cyane. Niyo mpamvu abenshi bakunze kugarukaho nk'abantu wenda batinze kandi mu by'ukuri wenda batakabaye ari n'ibintu byagakwiye kuba bivugwa cyane ngo bigere kuri uru rwego. Nzashaka imbwigiza yirwa yihuma mu nzu nta n'amafaranga ifite turye tubwire. Rongeye abahungu bisimbwa. Imwe se ngo baravuze ngo ni inyana z'imbwa. Katubashimire inshuti mwese mwakurikiranye kino kiganiro kandi mukomeje kubana natwe. Nyagasani nabahe umugisha kandi mukomeze gukora subscribe kugira ngo mukomeze kubana natwe.